yacu iri gukabakaba imyaka 600 y'ubukure yaranzwe n'abantu bahambaye mu bihe bitandukanye ibikorwa byabo by'intashyikirwa bigasiga byandikishije amazina yabo ku mucanga w'ibihe mu buryo amateka azahora bibu iterambere mwene muntu yagezeho ryose arikesha amatsiko ye adashira n'intekerezo zidasiba kwibaza ibibazo ikinyejana cya 19 cyiswe ikinyejana cy'urumuri no gusobanukirwa nicyo cyashushanyije isi yacu ko tuyibona uyu munsi ni ibihe byakurikiye abahanga nka Isaac Newton wavumbuye amahame menshi mu bugenge n'ubutabire ndetse na Nikola Copernic watubwiye ibyo tuzi byose ku rugendo rw'isi izenguruka izuba ni ibihe abahanga mu buvuzi bari bahugiye mu gushaka urukingo rw'ubushita n'umuti w'amacinya ku rundi ruhande hari umugabo warushishikajwe no gusobanukirwa umurongo kundi wa Bibiliya ni Bwana William Miller muhawe ikaze mu buzima n'umuhati by'umugabo wakoze byose ngo akakanya tube tubwiye kumuvugaho ikiganiro ni amateka y'itorero mwateguriwe kandi mugiye kugezwaho na nkunzi z'abakate uyu munsi turabagezaho igice cya mbere cy'amateka y'itorero ry'abadivantiste tubahaye ikaze imyaka yose mwene muntu amaze kuri iyi si ubwoba bwo kurangira kwayo nawe ubwe bwaramuherekeje igisekuru ku kindi hagiye cyabayeho abantu badatewe ubwoba n'irangira ry'isi kugeza mu mwaka w'1840 aho ibintu byahinduye isura hakavuka inkundura n'ibwiriza butumwe ritomoye rivuga neza umunsi ukwezi n'itariki wa munsi ukomeye utwika uzabera yari inkuru ihindisha abanyabyaha umushyitsi bagatetera byose bitangirira muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu cyaro cyitwa Roehampton muri New York bitangirana n'umugabo umwe rukumbi wasoretse ataramenya intego y'ubuzima bwe wari utewe ubwoba bikomeye n'iherezo rye kuba hatagira Imana atanayizera byamusunikiye mu bwoba bukomeye bwatuma agahora yibaza byinshi kuri iyi si cyane cyane ku irangira ryayo ubu bwoba nibwo bwamuteye gukora amahitamo ashize mu gaciro kurusha andi yose yari gufata ubwoba n'amatsiko yari afite byose yashatse kubikemurisha ijambo ry'Imana nk'ahantu hari igisubizo rukumbi by'ibyo yibazaga ni kapiteni mu gisirikare cya Amerika William Miller wavutse mu 1782 agatabaruka mu mwaka w'1849 yashingiwe mu 1803 naho mu 1812 yari amaze kugera ku peta rya kapiteni nyuma y'imyaka 4 gusa mu mwaka w'1816 aryinjira amagambire gushakisha ku byo yaryumvagaho Bibiliya yonyine yayize imyaka 2 ariko hari undi murongo yagezeho maze umusubiza inyuma arongera yiga indi myaka 5 ni Danieli 8:14 hagira hati hazacaho iminsi 2300 ko bukeye bukira nyuma yaho ubuturo bwera bubone kwezwa yageze mu mwaka w'1823 William Miller yiciranye ibanga rikomeye atari yarigeze abwira undi muntu yari amaze kuvumbura ko mu myaka 20 Yesu yari kugaruka yaracecetse kugera nibura mu mwaka w'1828 nta mudasobwa nta interinete nta Google nta bitabo by'umwuka w'ubuhanuzi William Miller yakoze ubushakashatsi ku butangira n'iherezo ry'iminsi 2300 abibona ntaho yibeshye aha turi mu mwaka w'1828 aho William Miller yari amaranye ibanga imyaka 5 yigeze kwandika ati nageze ku mwanzuro w'uko mu myaka 25 yari imbere ari bwo isi yari kurangira yari amaze kwanzura ku iherezo ry'isi ryari mu mpeshyi y'umwaka w'1843 yaranditse ati nyuma yo kumenya uko kuri natangiye kwisobanura ku Mana yuko kumenya kuvuga atari impano yanjye bityo bikwiriye kunyura ahandi abantu bakamenya ibintu nanjye nari maze kumenya nyamara mu buryo budasanzwe mu mwaka w'1831 William Miller yabonye imbaraga zo kubwiriza ibyo yari amaze kumenya byageze mu mwaka w'1833 amaze kubona uruhushya rwo kuvuga no kogeza ubutumwa yari atwaye nyuma y'imyaka 5 no kuvuga 1838 William Miller yari amaze kubona imbaga nini yemera ibyo avuga anariho yanditse article yakoze akazi gakomeye yitwaga The Evidence from Scripture and the History of the Second Coming of Christ nyuma yaho yagiye atumirwa mu byigisho by'uruhererekane bituma amenyana na Pastor Joshua Hams umubatista bahurira i New Hampshire uyu mupastor yari amufashije cyane aho yamukodeshejeje ihema bashinze akaribwiririza mu gihe kirekire kandi akamufasha no kubona abandi babwiriza butumwa no gusohora amaritikire muri za magazine New York's Midnight Cry na Boston's Signs of Times mu mezi 6 Miller yari amaze kwigisha ibyigisho 300 bifite umutwe ugira uti mbese witeguye guhura n'umukiza wawe abantu benshi bakomeje gukurikira Miller ari uruvunganzoka ndetse n'abamurwanyaga bamutera amabuye n'imbuto ziboze havuyemo abemeye ibyo yavugaga bose bagera ku 50,000 utabariyemo amamiliyoni yari agifite amatsiko yo kumwumva ariko ikintu gikomeye cyahise gikurikiraho mu mwaka w'1842 abantu bashize Miller ku gitutu cyo kubabwira umunsi n'ukwezi Yesu azagarukaho aha niho Miller n'abafasha be bongeye kwicara biga neza nanone iminsi 2300 bagambiriye kumenya itariki n'umunsi
Yesu yatanze nkarande vuye kuzakwe. Ariko William Mirere yari muntu kiwayoboye muvoma yahindishije isumushitse. Izina ryo uyu mugabo ryandikishije wino igaragara cyane mu mateka y'abadivantiste. William Mirere yavutse ku ya 15 Gashyantare 1782, avukira muri Pinsfield, Massachusetts. Avuka mu muryango munini w'abana b'abakobwa n'abahungu bose hamwe 16. Afite imyaka 4 umuryango we wimukiye Hampton, New York mu rugo rukennye. Amahirwe ye yari make ku bijyanye no kubaho ubuzima bwiza. Ubuzima bwo guhinga bwari bugoye nibwo bwari bumutegereje. Ibyago byo kubura amafaranga mwishyurira uburezi byamubereye amahirwe ahinduka umusomyi wihuse mu gace k'iwabo yarazwe nk'umuntu watiye ibitabo byinshi. Yamenyekanye nk'umuntu wari ufite ubushake bukomeye bwo kumenya amateka. Mu 1883, Mirere yashakanye na Lucy Smith bimukira mu mujyi wa Polney, Vermont. Aha niho ubuzima bwe bwahindukiye bitewe n'ubuhanga bwe yari afite mu kubana n'abandi. Igikundiro cye n'imyitwarire byamuhesheje umwanya mwiza ahinduka umuyobozi wubahwa akora nk'uwungirije sheriff mu butabera. Ariko aka kazi katumye ahura n'uburyarya bukomeye bw'abakristo bwahungabanije ukwizera kwe kwari kukiri guto, kuko yaranasanganywe indi myizerere yitwa deism. Iyi ni imyizerere ivuga ko Imana yaremye isanzure yarangiza ikaritererana. Ni imyizerere yari iteye ubwoba uyu musore muto. Ku myaka 30, ni ukuvuga 1812, ubwo Abongereza barimo batsindwa intambara barwanaga n'abaturage b'Abanyamerika, Mirere nawe ntiyasigaye yagiye ku rugamba, aranihuta kuko iyo ntambara agiye kurangira afite ipeta rya kapiteni. Mu gusoza intambara mu 1815, William Mirere yasuye muri Hampton, New York, ahagura umurima munini arahaba. Ibyabaye ku rugamba rwa Plasport nibyo byatumye ahindura imyizerere. Ibitero yarokotse byasize yemeye ko Imana itaremye isanzura, ahubwo iriho, ihari, iri kumwe na buri wese, bituma atangira guterana amateraniro y'ababatista, cyane ko nyina na bashiki be ari ryo torero babarizwagamo. Umunsi umwe ku cyumweru yasabwe na nyirarume gusoma isomo rye muri Yesaya 53, ubuhanuzi bwa Mesiya. Ngiri isomo ryatumye Mirere ahinduka uwo tuzi uyu munsi. Yavuze ko Bibiliya atari yarigeze agirira icyizere, yatangajwe n'uko ihuza n'amahame mbonezamubano, igahuza n'ibivugwa mu isanzure. Asanga ari igitabo akwiye gusoma nk'uko yari asanzwe ari umusomyi. Byageze mu mwaka w'1816, amaze kwegurira Bibiliya igihe cye cyose. Mu mwaka w'1823, William Mirere yari amaze kubona icyerekezo cye mu ijambo ry'Imana. Umuhate udacogora byamurangaga yabizanye mu kwiga Bibiliya, yibanze ku bitabo byayo bikomeye aribyo Daniyeli n'ibyahishuwe. Igitabo Intambara Ikomeye Hagati y'Icyiza n'Ikibi, Umucyo n'Umwijima cya Elena White, mu mutwe uvuga ngo umugorozi w'Umunyamerika. Elena White amwandika avuga ko William Mirere yiganye Bibiliya amatsiko menshi, bituma amenya ibintu undi muntu atari yarigeze amenya kugeza ubwo. Avuga ko umuhate we mu kwiga Bibiliya watumye amenya ko abayimubwiye mbere bari barayimubwiyeho bike cyane. Umuhate we mu kwiga Bibiliya wamugaruyemo icyizere cyose yari yatakarije mu myizerere ya deism. Nyuma yaho ubwe yaje kwandika ati, nubwo nababaye ubugira kabiri ntibyigeze binca intege, ubu mfite ibyiringiro byo kugaruka kwa Yesu kurusha mbere. Azaza uyu munsi cyangwa ejo cyangwa ejo bundi azaza kandi araje. Mu kwiga Bibiliya kwe yaje kugera ku kintu cyatumye izina rye rizahora rishashagiranira mu mateka y'abadivantiste. Ni Daniyeli 8:14 twigeze kubivuga, hagira hati, hazaca iminsi 2300 ko bukeye bukira, nyuma yaho ubuturo bwera buzabone kwezo. Elena White nawe avuga ko mu mirongo ifite agaciro gahambaye uyu uzi imbere, kuko ariwe uvuga ubuhanuzi bw'igihe kirekire mu mateka y'ubuhanuzi. William Mirere yizeye ko ubuturo bwera buvugwa muri uyu murongo ari iyi si, naho kubweza ari ukugaruka kwa Yesu, bityo ko uwamenye iminsi 2300 itangirira yanamenya igihe irangirira, maze bidasubirwaho umunsi wo kweza ubuturo bwera yitaga iyi si ukamenyeka, ubwo akaba nari wo munsi wo kugaruka kwa Yesu. Naha Mirere yatangiriye iperereza rye ryimbitse ku gutangira n'iherezo ry'iminsi 2300. Uburyo yakoresheje abara iyi minsi ubu bwitwa Mirazi 15 Mathematical Biblical Proofs, bukerekana ko umuzuko w'abera wagombaga kuba mu 1843. Elena White yamwanditse ati, nabonye Imana yohereza marayika wayo ku mugabo w'umuhinzi wari ushishikajwe no kwiga ubuhanuzi. Nabonye marayika amusura kenshi ngo afungure ubwenge bwe. Mirere yahuje Daniyeli 14 na Hoseya 6:1 kugeza ku wa 3 n'urwa 2 rwa Petero 3:8, asanga isi nta minsi myinshi yari isigaje. Umunsi yasomye muri Petero yanzuye ko umunsi umwe ari imyaka 1000 mu buhanuzi. Abihuza n'igitondo cyegereje yasomye muri Hoseya nk'uko abisobanura mu nyandiko ye yitwa The Letter and Former Rain, bituma atangira guhuza ukuza kwa mbere kwa Yesu n'ukwa kabiri. Ntabwo twabimenye cyane, ariko Hoseya 6:2 ni isomo Mirere yibanzeho yiga iminsi 2300.
Dore uko havuga azaduhembura tumaze kabiri ku munsi wa gatatu azaduhagurutsa kandi tuzabaho turi imbere ye. Iminsi ibiri ne yari amaze kwanzuramo ko ari imyaka 2000 akurikije urwa kabiri rwa Petero 3:8. Nk'uko Mirele yari amaze kwemeza ihame ry'uko umunsi umwe mu buhanuzi ari umwaka abikesha amasomo nka Ezekiyeli 4:16-14 n'urwa kabiri rwa Petero 3:8 hari ikindi kimenyetso yari agiye kuzana. Iminsi 2300 ariyo myaka 2300 Mirele yashingiye kuri aya masomo yanzuramo imyaka 2300 ikubiyemo imyaka yose y'ubuhanuzi ariyo imyaka 2290, imyaka 2260 ndetse n'imyaka 2335. Yizeye ku itangiriro ry'ibyumweru 70 biri muri Danyeli 9 ariryo tangiriro ry'imyaka 2300. Aha byahise bimworohera kumenya intangiriro yayo. Yanzuye avuga ko ibyumweru 70 cyangwa iminsi 490 cyangwa imyaka 490 igize imyaka 2300. Imyaka 490 yagombaga gutangirana n'itegeko ryo kubaka no gusana Yerusalemu nk'uko imyaka ibigaragaza. Umwaka 536 mbere ya Yesu, iteka ryakuru ryo kubaka urusengero. Umwaka 519 mbere ya Yesu, iteka rya Dariyo wa mbere. Umwaka 457 mbere ya Yesu, iteka rya Artazerusi wa mbere w'Umuperesi. Umwaka 444 mbere ya Yesu, iteka rya Artazerusi yemerera Nehemiya kubaka Yerusalemu. Iteka rya Artazerusi ryahaye Ezira uburenganzira bwo gushyiraho amategeko, gushyiraho abacamanza, ni ukuvuga leta y'Abayahudi yari igaruye kandi amuha amafaranga ahagije yo kuzafasha uwo murimo. Mirele yanzu yavuga ko mwaka 457 mbere ya Yesu ariho ntangiriro y'ubuhanuzi bw'iminsi 2300, bivuze ko bizangira mwaka 1843. Yafashe imyaka 2300 akuramo imyaka 457 agwa mu mwaka 1843. Impanda zo mu byahishuwe nazo zamufashije kubona umwaka 1843 kuko yasanze ya gatatu yaratangiye mwaka 2298 kugeza mu mwaka 1448, ya gatandatu iva mu 1448 igeza mu 1839, ya karindwi itangira icyo gihe kugeza mu mwaka 1843 kuko nta mpanda ya munani ihari, ubwo ibihe by'ubuhanuzi byagombaga kurangira mu 1843 ariho kugaruka kwa Yesu. Ibi byose byatumye ubutumwa bwe bugirirwa icyizere gikomeye, maze abagabo bari basanganwa amazina akomeye mu madini yabo bamwiyungaho, harimo Hiram Edison, Joshua Hamus, Joseph Batesi, Charles Fitch na Harry Dana. Aba bamumenye mu ntangiriro z'imyaka 1832 ubwo Mirele yari arimo akwirakwiza inyandiko ze z'uruhererekane zivuga kugaruka kwa Yesu mu myaka 10 yari imbere. Inyandiko ya Mirele yasohoye mu mwaka 1838 yitwa Evidence from Scripture and History of the Second Coming of Christ about 1843, niyo yatumye Mirele atangira gukurikiranwa n'abantu imbaga, ubu yarageze nibura ku 50,000. Urusengero rwa Joshua Hamus n'imbuga yarwo hashinzwe amahema bihinduka ahantu ha Mirele ho kwigishiriza. Mu rwego rwo kwihutisha iyi nkuru, Hamus mu kwezi kwa gatatu mu 1840 yashinze amagazeti abiri akomeye ariyo Movementers Magazine na Signs of Time, byakwirakwije ubutumwa bari batwaye ku muvuduko w'umuyaga. Ibyigisho bya William Mirele byiswe urusaku rwa Mungicuku byavuye mu rusengero rwa Hamus i Boston, maze burakwirakwira muri leta zo hagati n'amajyaruguru ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku muvuduko w'ishuheri. Ibyigisho byageze muri leta ya Maine, izina rya Adventiste ritangiye gukoreshwa. Aha niho umuryango wa Robert Hammond ariwe Ellen Hammond waje kuba Ellen White yabarizwagamo wamenyaga iby'izi nyigisho. Ellen Hammond mu gihe gito yaragiye kuba umuhanuzi w'iyi nkubiri. Tariki ya mbere Gashyantare 1843, William Mirele yakoze ikintu kitazibagirana mu mateka y'itorero ry'Abadivantisti. Muri article yasohotse kuri iyo tariki yasubije ikibazo yari yarabajijwe cyabazaga umunsi n'ukwezi Yesu azagarukaho. Muri iyo nyandiko yaragize ati, nizeye ko noneho igihe gishobora kumenyekana ku bantu bose bifuza kumva no kwitegura kuza k'umwami wabo, kandi nzi neza ko ari hagati ya tariki 21 Werurwe 1843 na tariki 21 Werurwe 1844. Ukurikije uburyo bw'Abayahudi bwo kubara igihe, Kristo azaza kandi azazana n'abera be bose, azabazanya ingororano za buri muntu wese hakurikijwe ibyo yakoze. Iyi nyandiko yahise ihagurutsa abahanga n'abanzi ba Mirele icyarimwe, bamushinja kuyobya rubanda no guhangayikisha imitima y'Abanyamerika basagaga miliyoni imwe. Kumenyekana ku itariki guhindura byinshi muri muvama ya Mirele, nk'uko n'undi wese yabyumvisha. Gutekereza ku itariki y'irangira ry'isi yamenyekanye ni ikintu cyakururiye Mirele abayoboke ariko n'abanzi icyarimwe. Mu bayobotse iki gihe hajemo umuntu utari uwo ari we wese, ni Samuel Sheffield Sinow. Samuel Sinow mu mateka y'Abadivantiste izina rye ryandikishije ikaramu y'igiti ntigaragara namba, nyamara uraza kumva
uwo yari we mu kazi kose kari kagiye gukurikiraho. Samuel Sino yari yaremeye ubutumwa bwa William Mirere mu gihumbi 839 ku myaka 33 yari afite yarasanzwe ari umuntu utemera Bibiliya. Yari umukozi wa leta mu rwego rw'ubugenzacyaha. Yavugaga ko Bibiliya ari igitabo gisuzuguritse cyo kuribatirwa hasi. Nyamara nyuma yo gusoma inyandiko ya William Mirere twavuze haruguru, Sino yagize ubwira bukabije bwo gushaka gusoma Bibiliya yangagurunu. Anatangira kwitabira amateraniro ya Congregation Church buri cyumweru. Ariko kuko batemeraga inyigisho za Mirere byatumye Sinow ahindura ayoboka Mirerite Movement ategerezanya n'abandi tariki 21 z'ukwezi kwa gatatu 1843 yari yatangajwe habura ukwezi n'igice ngo igere. Mirere n'abigishwa be batangaje ku itariki n'ukwezi kwabonetse hifashishijwe Bibiliya. Itariki yayikuye muri Ezira 7 herekana ku itegeko ryo gusana Yerusalemu rya Artezerus ryabaye intangiriro ryo kubara imyaka 2300 ryatanzwe tariki ya mbere z'ukwezi kwa mbere muri 1057 ukurikije kalendari y'Abayahudi, asanga hari mu kwezi kwa gatatu kuri kalendari ya Roma, naho tariki imwe kuri kalendari y'Abayahudi hari tariki 26 kuri kalendari ya Roma. Mirere kugira ngo abone kalendari y'Abayahudi yashatse abarabi b'Abayahudi ababaza igihe batangirira umwaka, bamubwira yuko bawutangira mu kwezi kwa gatatu igihe ukwezi kuba guhingutse, mbese kubonetse bwa mbere ari igice. Noneho umunsi ukurikira iryo joro ukwezi kwabonetseho bwa mbere mu kwezi kwa gatatu, ubwo baba batangiye umwaka. Mirere asanga imyaka 2300 yaratangiye tariki imwe z'ukwa mbere mu mwaka 1057 ukoresheje kalendari y'Abayahudi, ikaba igomba kugera ku iherezo n'ubundi ku munsi wa mbere w'ukwezi kwa mbere kw'Abayahudi, abihuje na kalendari izwi asanga ari tariki 21 z'ukwa gatatu mu 1843. Ibi byose yabigezeho yifashishije imboneko z'ukwezi kuri kalendari y'Abayahudi. Nta buhanga bisaba kumenya uko aba bantu bari bizeye ubutumwa bwa Mirere bari bameze muri iyi minsi itagera ku mezi abiri guhera ku ya mbere Gashyantare kugeza kuri 21 z'ukwa gatatu Yesu akaza. Ntakabuza n'ibyishimo n'umunezero byari bisabye imitima yabo. Iyi minsi yahise ivukamo indi nkubiri yiswe urusaku rwa mu gicuku. Abantu bakangurirwa gutwara amatara arimo amavuta bategereza umukwe mbere y'uko urugi rukingwa. Yari inkuru ikurura amarangamutima yose, cyari igihe abantu bakunze kuba bari kumwe n'igihe Mirere yabwirizaga abantu kwihana ibyaha byabo. Uko umunsi wegera niko abantu barushagaho kumva ko bari kumwe. Itariki yarashize iragera, tariki 21 z'ukwezi kwa gatatu 1843, umunsi uracya urira nk'indi yose, nta tandukaniro na rimwe ribaye. Mbega agahinda, umubabaro, ishavu, abenshi babuze kuri uwo munsi amagambo yo kubisobanura. Ariko mu gihe cyari igihe cyo gutakaza icyizere cyose kuri bamwe, ku bandi cyabaye igihe cy'imbaraga z'akataraboneka kurusha mbere. Mu gihe kuri bamwe kwizera kwarimo guhananduka, ku bandi kwarimo gutumbagira ku kigero gishoboka. Umva uko Ellen White yabivuze mu gitabo cyitwa The Christian Experience and Teachings of Ellen G. White, page 47-49. Twari twumiwe kandi twumiwe, ariko ntitwazinutswe kwizera kwacu. Benshi baratsimbariye ku cyizere cy'uko Yesu azatinda ku kuza kwe. Ijambo rya Nyagasani ryari ryizwe, ntirishobora gutsindwa. Twumvaga ko twasohoje inshingano zacu, twabayeho mu kwizera kandi kw'agaciro. Twaravunitse umutima ariko ntitwacitse intege. Ibimenyetso by'ibihe byerekanaga ku iherezo ry'ibintu byose byegereje. Twumvaga ko dukwiriye gukomeza inyifato yo gutegereza kuza k'umwami igihe icyo ari cyo cyose. Tugomba gutegereza dufite ibyiringiro, ntitwirengagize guteranira hamwe kwacu ngo twigishe, duterane inkunga kandi duhumurizanye, kugira ngo umucyo wacu umurikire mu mwijima w'isi. Kwisungana kw'abari banze kureka kwabo niko kwavuyemo ukundi gusenga no kwiga gukomeye. Bishingikirije ku somo rikomeye rya Habakuki 2:3, basanga hashobora kuba hari ikosa ryabaye maze basubira mu mibare bashaka kureba ko nta hantu bibeshye, basanga ntaho. Cyakora Samuel Sino washingiye ku barewe 25:9 azana ikintu gishya cy'ubuturo bwera n'iminsi mikuru yabo. Avuga ko niba urubanza isi itegereje rugomba kuba ku munsi n'ubundi rwaberagaho mu buturo bwera. Ibi yahise abigira inshingano ze abyigana ubuhanga no kumurikirwa gukomeye. Ubwenge yari afite mu kugenza ibyaha mu kazi ke iperereza bumurikirwa na mwuka mu kugenza iminsi mikuru y'ubuturo bwera, birangira yanzuye ko umunsi w'urubanza uzaba ku itariki 22 z'ukwezi kwa 10 mu mwaka 1844. Nk'uko biri mu nyandiko ye yitwa The True Midnight Cry, Samuel yize neza ibimenyetso 15 bya William Mirere bihuriza ku mwaka 1843 nk'intangiriro y'ikinyagihumbi cya 7, asanga nta hantu Mirere yibeshye, ariko asanga hari ikintu yibagiwe kandi cy'ingenzi ubutumwa bwari bushingiyeho. Ijambo kwezi ubuturo bwera mu yandi magambo urubanza, nk'uko biri mu barewe 23, iminsi mikuru yose herekana ko umunsi w'urubanza cyangwa kwezi ubuturo bwera wabaga ku munsi wa 10 w'ukwezi kwa 7. Ubwo none akazi ka Samuel Sino kari ako gushaka ukwezi kwa 7 kuri kalendari y'Abayahudi. Nk'uko Mirere nawe yabikoze, yashatse abarabi bakoreshaga kalendari yitwa Rabbinical Calendar. Aba barabi bamubwira ko ukwezi kwa 7 azaba ari mu kwezi kwa 9 mu mwaka 1844. Muri ibi byose niho yaje kumenya nanone ikindi gice cy'Abayahudi kivugiraga ko gikomeza imihango ya Mose kurusha
kurusha idini ya Kiyahudi bashinjaga Abarabi kudohoka ku mategeko ya Mose, ababo bitwaga Abakarayite. Umva icyo Ellen White abivugaho. Icyamenyekanye nk'inkubiri y'ukwezi kwa karindwi cyashizeho itariki ya 22 ukwezi kwa cumi, babaze iminsi 2300 bakoresheje kalendari y'igice cy'Abayahudi cyitwa Abakarayite. Seventh Day Adventist Encyclopedia, volume ya 10, page 357. The Great Controversy, page 457. Abakarayite ubwabo iri zina risobanura abaziranenge ku mategeko n'imigenzo, kuko Samuel Snow abisobanura mu nyandiko ye yitwa The True Midnight Cry. Yabajije igihe bo batangirira umwaka, bamubwira ko ari hagati mu kwezi kwa gatatu, nyuma gato y'igizuba rirasira riringaniye neza n'umurongo ugabanya mu isi kabiri bizwi nka Veno Equinox. Noneho imboneko z'ukwezi zikurikira Veno Equinox ubwo akaba ari ryo ntangiriro z'umwaka. Umva icyo Ellen White avuga kuri Veno Equinox. Kera umwaka ntiwatangiraga mu gihe cy'imbeho nk'ubu, ahubwo ukwezi kwa mbere kwatangiraga nyuma ya Veno Equinox. Intambara ikomeye mu 1888, page 681. Samuel yahise areka bwa buryo bw'igice cy'Abarabi mirere yari yakoresheje mbere, maze yanzura ko Abakarayite ari abukwizera. Bamubwira ko batangiye umwaka mu kwa kane, bityo ko kwa karindwi ari mu kwa cumi. Sinowe yahise ashaka imboneko z'ukwezi kwa cumi, ariko kwezi kwa karindwi kuri kalendari y'Abayahudi b'Abakarayite, asanga imboneko z'ukwezi azaba ari mu ijoro ryo ku ya 11 z'ukwezi kwa cumi. Guteranyaho iminsi 10 biba 21, noneho ubugacya ari 22 z'ukwezi kwa cumi, akaba ari wo munsi w'impongano. Ubwo abageze ku mwanzuro w'uko tariki 22 z'ukwezi kwa cumi 1844 ari wo munsi wa 10 w'ukwezi kwa karindwi kuri kalendari ya Bibiliya, bityo bidashidikanywaho akaba aribwo Yesu azagaruka. Kubibona wenyine ntibyari bihagije, kuko yarangije kubyiga mu kwezi kwa kabiri mu 1844, ariko abiha abandi barabyiga, na Mirere yongera kwemera adashidikanya ko ari ukuri. Bashaka umuhanga mu by'inyenyeri abafasha kumenya igihe ukwezi kuzabonekera bwa mbere yifashishije imboneko z'ukwezi z'i Yerusalemu. Ibi byari ukwirinda icyo ari cyo cyose cyafatwa nk'ikosa cyangwa kwirengagiza. Ibyizwe byose byongeye kugusha ku itariki ya 22. Seventh Movement cyangwa inkubiri y'ukwezi kwa karindwi nayo ibiravutse irakomera cyane kugeza mu kwezi kwa 8 tariki 22. Ubwo Samuel Snow yatangaga ikibwirizwa gikomeye yifashisha umugani w'abakobwa 10, agahamagarira abantu gusohoka bagasanganira umukwe, kuko abakobwa 5 b'abapfu bari basigaye mu 1843. Iki ni icyigisho cyatanzwe haburana none amezi 2 ngo itariki yatanzwe igere, ariko byarakomeye kurusha mbere kandi birakwirakwira ku muvuduko w'umuyaga. Snow yifashishije Matayo 25 yemeje abantu ko abataracitse intege aribo bakobwa 5 b'abanyabwenge, bityo noneho ko umukwaje ntakabuza kuko 5 b'abapfu batari bagihari. Kwizera kwaragarutse kuruta mbere, inkuru irakwirakwira nk'umukungugu, abantu bari baravuye ku 50 barabaye 100. Byari bitegerejanyije ukwizera kutarimo uburyaryo kuza k'umwami wabo. Nyamara icyari kigiye kuba cyanyacyo ni icyo bise The Great Disappointment, umubabaro ukomeye. Umubabaro ukomeye ni nayo mvugo ikoreshwa bashaka kuvuga ku byabaye mu mwaka w'1844. Ukwezi n'umunsi byarageze, urira uracya nk'ibisanzwe, Yesu ntiyaza. Mu nkundira ibyakurikiye uyu munsi tuzabigarukemo kiganiro cy'ubutaha tuvuga nyirizina kuvuka ry'Abadivantiste. Ibi byose tuvuze ni nk'ibise by'inda yari itwite Abadivantiste yavutse ku itariki ya 22 z'ukwezi kwa 10 1844. Ikiganiro cyacu cy'ubutaha tuzabona amazina mashya mu ivuka ry'iri torero. Turabashimiye kubana natwe, Imana ibagirire neza.